Sabizeze, sabizeze byasabiyogera, mwana w'inkondo n'inkongoro, mwana w'ibisage n'ibikinga, ngwino witabe abambari basobaje. Turaza kugira ngo tuze kuza kubihuza n'amateka ya se wa Masamba. Ntekereza ko abana benshi bari hariya muri icyo gihe mu Burundi hariya akenshi ni wari umeze nk'ubahuriza hamwe. Ntabwo ari abana gusa, niwe muntu washinze ibintu byitwa itorero, niwe muntu wabizanye. Sentore. Aka kanya ugiye nk'umutubwira yari umugabo umeze ute, yarangwaga n'ibikorwa bimeze gute? Sentore nifuje kubona umuntu muri babandi bandika nk'ibitabo ngo tuzahure tuganire, nabona gukuramo igitabo kizima cyiza cyane. Sentore nk'ibyo urabona, nk'ibyo byo guhimba itorero, indirimbo n'ibindi nk'ibyo, yarabikundaga cyane, yarabizi cyane. Mukakimenyi oya, sinzi ko ariyo dufitanye, ntabyo nzi, ariko naramwumvise iminsi muyango, ahubwo ndashaka no kuzajya kubasura ndebe ko twasanga ari mwene wacu. Nyamibwa yanyuze jambo nkundiro ngeze ijabiro, cyangwa unkomere yombi kubangabiye, utikarame nanone azahora kwirahira. Ngayo. Yes, reka nongere ngo ikaze ukurikiye Muvunyi TV, ukurikiye Iris TV, aho uherereye hose, uri mu majyepfo, mu majyaruguru, iburasirazuba, iburengerazuba. Abantu bari mu mujyi wa Kigali nabo tuba tuzi ko badukurikiye 5 kuri 5. Abantu bari mu ntara yacu ya gatandatu diaspora nabo turabasuje kandi twizera ko bameze neza. Shado, umuntu uri i Burundi, Uganda, Tanzania, Kenya, abantu bari Masisi, abantu bari mu bice bitandukanye bya Afurika, bose tubaha ikaze uyu munsi, ndetse tubifuriza ibyiza no guhaha bakaronka mu bice bahagazemo byose, muri secteur zose barimo. Hanyuma rero uyu munsi ni Iris TV koko, ndetse na Muvunyi TV, tukaba dufite umutumirwa twabashije kwegera kugira ngo tuze kuganira. Akenshi na kenshi biragoye kuba wavuga umuntu mukuru mu izina, nubwo abenshi bamuzi ntabwo tubuze kumubwira ngo navuge amazina, ariko nanone kugira ngo umuntu abanze amenye ngo ninde tugiye kuganira, niba turi buhere kuri Sabizeze, niba turi bugere gute, kugira ngo twumvemo nibura ryajwi ko rikirimo, twumve ko rikirimo. Ijwi ryaragiye na nyiraryo ari hafi. Ibyo mwarimu niba ari byo mwari mwizeye rero, mukaba muhamagaye abantu bose ngo bumve za Sabizeze, bashyiraho kasete naho ubundi. Ariko kuko ibyo nabaririmbira ubu ngubu ntabwo ari bimwe n'ibyo bumvise. Ntacyo, ariko nibura burya iyo umuntu atageze aragereranya. Ntabwo byakwiburiza, ntabwo byakwiburiza. Sabizeze, sabizeze byasabiyogera, mwana w'inkondo n'inkongoro, mwana w'ibisage n'ibikinga, ngwino witabe abambari basobaje. Jado, Jado, harimo amagambo ngiye akomeye, harimo amagambo yagiye ananira kuyumva ku buryo bworoshye, wenda ngize amahirwe muraza kutuganiriza. Mwana w'inkondo n'inkongo ni inkongoro. Iki kinyarwanda ntabwo ni inkondo, ni akantu bashyiragamo amavuta yo kwisiga kera. Inkongoro urayizi, ni inkongoro y'amata. Umwana rero yarazwe n'amata bakanamusiga ayo mavuta, ibyo bavuga ngo byaraze inkondo n'inkongoro byamureze. Ngo mwana w'ibiza, kugira ngo mwana w'ibiza w'ibisage, w'ibisage n'ibikinga. Ibisage n'ibikinga sura bizi. Imyaka maze numva indirimbo, siko bizi, imyaka maze numva indirimbo, ibyo narinzi bihabanye ni kuko kuri umuntu aririmba indirimbo ajyanisha n'injyana yayo ariko atazi amagambo mu by'ukuri yayo. Jado, bane wongere uririmbe gatatu. Harimo amagambo akomeye cyane muri iyi ndirimbo. Ngombwa. Erega ni umugani baciraga abana. Mwebwe mwavutse batagica imigani, baciraga imigani kugira ngo dusinzire. Batawuca ntusinzire kubera ko wabimenyereye. Rero wari umugani ntuhinduramo indirimbo, ariko ubundi ni umugani wabayeho. Ngira ngo Jado abarimo kubyumva bose bamajije kumenya neza wa mugani, niba turi bujye bona igitaramo twindikirije aha ngaha, nubwo ndimo kureba Nyirinkindi hirya hanze kuza kutuvugisha nawe arahari, hari abarimo arumvira ateze amatwi gusa. Ababyumva rero bamajije kubyumva ko ni muzee Muyango, abenshi baravuga ngo ni Muyango n'imitari. Wari ubizi ko imitari ari abandi bantu atari muzee? Ntabwo nari mbizi nanjye, ariko uyu munsi naje kugenda nsobanukirwa byinshi, by'umwihariko turi kumwe na muzehe aragira ati reka banza bidusobanuremo muri make, noneho ratubwire, kuko urumva abenshi iyo tuvuze ngo Muyango n'imitari twari tuzi ko ari ryo zina rye, kugira ngo uzabwire abantu ko yitwa Muyango Jean Marie byari bigoranye. Ubu rero uyu munsi niyo mpamvu tugira ngo abanza dusobanurire gakeya tumenye ko wa mugani ni Muyango n'imitari, ni Muyango Jean Marie mbese. Ubundi nanjye narabatijwe nturebe ngo ndi mukuru cyane, ariko ndavutse baratangiye kubateza. Yitwa Jean Marie. Na Muyango imitari, imitari n'abakobwa bashinze itorero mu Burayi, mu Bubiligi. Hanyuma njyayo ngiye kubafasha ibintu byo gukora indirimbo zabo bashaka kuzajya babyiniraho, noneho bakitwa imitari kubera ko ntashobora kwitwa umutari, ntari umutari. Nahise bavuga Muyango n'imitari, Muyango n'imitari, kugira ngo nyine abantu batandukanye. Byakomotse twakoranaga nabo, Muyango n'imitari. Uyu rero ni muzee Muyango Jean Marie, niwe tugiye kuganira ikiganiro kirambuye, tukamenya amateka menshi ajyanye n'indirimbo ze n'ubuzima yagiye anyuramo muri rusange, ndetse n'umurage asigira abaririmbyi n'abanyarwanda muri rusange. Hagati ariko ino ndirimbo Sabizeze yaramenyekanye cyane, yaje gukorwa mu wuhe mwaka buriya? Uraza no kumbaza imyaka maze nayo yarakuze, yarakuze nayo nimwagira ngo ni 86 na 7. Jado yari amaze imyaka mike yavutse. Muzee n'umubone gutya nawe arakuze cyane. Muri 80 sibwo yavuze, muri 80 yaba ari umwana. Yaravutse muri 80 yaba ari umwana. Muri 80 muzee yakwitegereje yabibonye Jado muri 80 n'ubundi. Ngira ngo Jado nkuko wari ubikomojeho rero urimo uvuga uti duhere ku mateka ye, nubwo bamwe tuzi yuko yakuriye mu Burundi, aba mu Bubiligi, aba n'ahandi hantu henshi hatandukanye, ariko muzee ngira ngo wavukiye mu Rwanda. Navukiye mu Rwanda ariko ngenda ni muto, imyaka 2 ngira ngo. Nkorera mu Burundi. Ariko navukiye mu Rwanda. Wavukiye mu Rwanda kubera wa mugani n'amateka y'igihugu n'ibiki byose, uza kuba ngombwa kujya kuba mu Burundi. Ababyeyi niho bari twagiye twese. Ubwo mu kugera mu Burundi urumva nubwo wagezeyo ukiri muto, ariko uko byagenda kose wamenye y'ubwenge. Wamenye y'ubwenge kuko cyane cyane ibyerekeye abantu benshi bambaza n'ibyerekeye Ikinyarwanda, ururimi rw'Ikinyarwanda. Ikinyarwanda ntabwo twakiretse. Nakuze bambwira Ikinyarwanda mu rugo. Ibindi byose byo hanze mu ishuri ntabwo twabizanaga mu rugo. Kuko twari impunzi ariko zivuga ko zizataha tubara iminsi. Ntabwo twari tuzi ko tuzataha, bamwe nkatwe b'abana bo nta nubwo twari tuzi icyo bivuze. Ariko abakuru babagaho babara ukwezi abiri ngo bazaba batashye, bigatuma rero abana mu rugo bavuga ururimi rwanjye Ikinyarwanda. Ya muzatahe mukikize, nta mpamvu yo kwibagirwa ko ntitwagomba gutinda amahanga, ku bwabo niko babyumvaga. Hanyuma gutangira umuziki wenda tubitware ku murongo kugira ngo uze kwivumburamo iyo mpano byari muwe mwaka ukiri mu Burundi, wari ugeze mu kigero cy'imyaka ingahe kugira ngo utangire gukora indirimbo ya mbere? Sinababujije iyo myaka ra, ntabwo nari nabihanije ko si ukwihisha ariko no kwibagirwa. Warayibagiwe? Narayibagiwe ni kera, kuko nko mu biryo nageze muri 85 na 6. Na mbere nari mu Burundi naririmbaga nkamiriza ibyo gusa mu itorero, ariko ntabwo twakoraga ibyo gukora muziki nyine. Usibye kwarujisira amakasete, twakoresha kasete icyo gihe zo ku ndirimbo guha abantu kumva, n'abo bakobwa nizo babanje gukoresha. Noneho bashaka gukora indirimbo zabo barantumira njyayo gukorana nabo. Aho rero nibo twatangiye kujya muri studio muri uwo mwaka 87 96 kuba hasohotse indirimbo za mbere. Ngira ngo rero ibyerekeranye no guhamiriza mugani no kubyina turaza kugira ngo tuze kuza kubihuza n'amateka ya se wa Masamba. Ntekereza ko abana benshi bari hariya muri icyo gihe mu Burundi hariya akenshi ni wari umeze nk'ubahuriza hamwe. Ntabwo ari abana gusa, niwe muntu washinze ibintu byitwa itorero, niwe muntu wabizanye. Sentore yatangije abaririmbyi, abantu benshi bari barumuna be bashiki be, hanyuma haza kuzamo n'abandi. Noneho ibyo kuririmba biratinda, bimaze igihe asanga agomba gukora n'itorero. Akora itorero ahereye ku kuba bari barajya i Burayi. 59 bagiye i Burayi, intore bajyanye, noneho bakorana itorero. Yatangiye ibintu ahantu hose, noneho ahantu hari impunzi batangira kumva ko bishoboka ko abantu bakora itorero intore, ariko ni Sentore wabitangiye. Niwe wabitangije. Ngira ngo rero uko byagenda kose wa mugani yarabitangije, ariko ntago abari hariya bose ariko bagiye mu itorero kugira ngo rero iyo mpano babashe kuyikubonamo, babone ko nawe koko wa mugani kubishoboye, kandi bize no kuza gukunda koko. Byatangiye gute niba ubyibuka neza? Ibyanjye ntabwo byari bigoye kugira ngo babibone. Mvuka mu muryango w'intore cyane. Niba hari amateka muzi, hari umuntu witwa Butera wabayeho Seremu rwa Ntore, niyo ntore ya mbere yabayeho mu gihugu. Ubu ni sogokuru wanjye. Ntabwo rero sinabyize, nabambeshye yandi mu maraso kabisa. Umuziki turagenda tuhuza n'ubuzima rusange wanyuzemo. Hanyuma noneho kuva mu Burundi ukerekeza mu Bubiligi, yari buruse cyangwa? Nababwiye ko ari ba bakobwa bitwa imitari bari barakoze itorero bari mu Bubiligi. Mu Bubiligi. Noneho bakajya badusaba bohereza amakasete y'indirimbo kugira ngo babyinireho. Noneho bageze igihe basanga bagomba kugira indirimbo zabo, bakajya muri studio bagasohora CD y'indirimbo zabo. Bashaka umuntu uzabafasha no kubajyana. Nuko nagiye. Icyumvikana cyo rero n'ubundi urumva ko wari ushoboye cyane, kuko niba barabashije gutoranya muri abo bantu bose bari bahari bagahitamo wowe. Oya. Wabyirutse ubahiga. Kubahiga ko byari ngombwa kuko nta mihigo yari iri icyo gihe, ariko ubundi ntabwo ari igihe wari uwa mbere. Batekereje Sentore nibo bagomba kujyayo, ariko urabona nyine ibintu by'ubuzima bw'abantu. Sentore yari umugabo ufite urugo n'abana, kumwimura ntibyashobokaga. Kugenda nabwo hariya bagomba kumufatira nk'inzu, ntiyaba wenyine, ugasanga bigoye ibintu by'i Burayi. Ubundi Sentore niwe bavizaga ko yajya kubafasha. Kuko wenda wowe uri umusore rero kubera ko warisiga gukisanga nta kibazo nabateraga, bashobora kundaza aho bashatse bakangaburira igihe bashakiye. Ngarama kirambi. Ariko mu by'ukuri umusaza Sentore wenda wagize amahirwe yo kuba wabasha kumenya ibigwi bye cyane muri kiriya gihe ugereranyije n'ibyo twe twumva, twe tubyumva nk'amateka. Aka kanya ugiye nk'umutubwira, yari umugabo umeze ute, yarangwaga n'ibikorwa bimeze gute? Sentore yifuje kubona umuntu muri babandi bandika nk'ibitabo ngo tuzahure tuganire, nabona gukuramo igitabo kizima cyiza cyane. Sentore nk'ibyo urabona nk'ibyo byo guhimba itorero, indirimbo n'ibindi nk'ibyo, yarabikundaga cyane, yarabizi cyane, ariko urebye ntabwo abitangira, ntabwo ari cyo yabikoreye. Yabikoreye ko mu Burundi abantu bari barahungiyeyo, ni abantu batekerezaga uburyo kuvuga ngo bazataha. Kuko uzataha bigira inama, bigira ibiganiro, bigira amakuru, Barareba basanga ntako bazashobora kujya bajya kwicara ahantu ngo bakore inama, Abarundi batari gusobanurira Abarundi izo nama n'iziki kandi batemerewe gukora politiki. Sentore ahimba ibyo byo kuririmba ko ari ukugira ngo batibagirwe umuco wabo. Abarundi icyo gihe ntacyo byari bibatwaye kuvuga ngo Abanyarwanda barakora umuco wabo, bari bataratwanga, ati nta kibazo mujye mwiririmbira, ndetse bakabikunda bamwe bakaza kumva. Barangira isaha yagera bakabasezerera bati birarangiye tuzasubira ejo. Abantu bagenda abandi bagatangira inama. Yabaga n'umuyoboro wo kongera guhura no kuganira. Ibyo bafite amakuru bakabwira abandi, nuko yabatunze. Sentore akaba ahimba indirimbo bavuga ngo kuri 15 tuzataha. Izo ndirimbo z'abagabo 15 bagira bati Sentore ko tutatashye, ariko ni muzi ko nagahanga umugenzi kabi yagiye abantu twatumye muri ONU baragaruka, ariko kandi gutsinda ko baratsinze twirihangane kuri 30. Arahimba indirimbo yatunze impuza atyo kugeza igihe none ashyiraho itorero, biba none umuco ukomeye Abanyarwanda bose baraza. Ibintu yakoze politiki imurenze, sinzi niba we yarabyumvaga twe tutabyumva. Twe twaririmbiraga gusa by'abana twaryoherwa, abantu bakuru baje kutureba bakadukunda cyane, bazi icyo tubamariye, twe ntituzi, turirimbira gusa. Kandi bo barabizi neza ko ari umuyoboro, bo bari bazi icyo abo bana bamaze. Sentore wabo umuntu ashatse avuga ko uri umwe mu rubuto yabibye, umusaruro ari urubuto yabibye kandi rweze. Hagati aho nagiye mbona n'abamukomokaho, harimo ba Jules Sentore, harimo ba Masamba Intore n'abandi. Nakubwira byo guhamiriza mu maraso, nabo kuri byabo ni mu maraso bariya kandi ni hafi. Nabona ko umuco wabakurikiranye ndetse n'izo mpano zirabakurikirana. Navana ku ruhande na rwa Muyango, ese arabagukomokaho abana wabyaye cyangwa se abuzukuru kugeza ubu ngubu bari gukora mu mitanazi? Mu mitana ngo bigira abatanazi. Jado Kinyarwanda cyane nawe. Ndamufite umuhungu uririmba. Yarabyize akoze cyane nkuko se yabikoraga. Ibyanjye byari ibyanjye njye biranihariye rwose, nawe ngereranya kereka uzavuka. Hari mu bana rero bamwe ba wa mugani nkuko Jado yari arimo kubivuga bakomoka kuri Sentore. Nk'iyo urebye wowe uburyo Masamba akora umuziki, ubona bihuriye he n'ibyase? Ntabwo ari kure cyane. Gusa icyo Masamba afite kirenzeho ni uko ibye bisohoka vuba bikajya hanze. Hari indirimbo za Sentore n'ubu turacyazibitse. Hari izikibize zitazasohoka? Nta byasohotse, nta byakozwe. Umunsi umwe azagera ababikora, indirimbo ariko zirahari, zirazwi. Naho Masamba we afite chance yuko iyo afite arayisohora ikajya hanze. Tukiri aho ngaho rero ngira ngo wa mugani iyo umuntu yahuye n'umuntu mukuru kandi usobanukiwe n'iby'amateka ndetse n'izindi ndirimbo zo hambere, hari indirimbo akenshi twebwe nk'urubyiruko yagiye dutera akantu ko kudasobanukirwa neza. Ubwo twari tukiri kuri ba Sentore ndetse na Masamba, indirimbo Rwagihuta ya Masamba, iriya ndirimbo ntabwo yavuzweho rumwe na benshi, igihe bamwe bavuga ngo hari indirimbo zirimo ibishegu n'ibiki byose, batari ko twumvishe no muzo mwita gakondo nazo birimo, bati Rwagihuta wakumva uburyo iririmbwa abantu ntibayivugeho. Nibura nkawe mukuru kandi ubabashe no guhura nawe yagukuriye mu biganza wa mugani akenshi yahimbaga, ubashe no gusobanukirwa, wowe wayumvishe gute? Ntabwo nayumvise. Ibyo mva ngo sinayumvise, ntabwo nayisobanura, sinamusobanuje, nta nubwo nayisobanura. Kuko burya umuntu w'umuhanzi yajya guhanga agira ikintu aheraho. Ukavuga uti Tugiye kuririmba uriya muntu uko ateye cyangwa imico ye, ibintu nk'ibyo. Ugira burya ikintu uheraho. Ariko byibuze mu magambo ayigize Abayigize rero iyo yumvise nk'uyu afite uko yasobanura, uko yasobanura. Ntabwo nakubeshya ngo nagusobanurira Rwagihuta, nta nubwo nabimubajije, nta nubwo nzabimubaza. Ese ubundi Rwagihuta ni ijambo ry'Ikinyarwanda risanzwe rikoreshwa? Wenda twe Rwagihuta. Bari Ikinyarwanda. Ntabwo murabona amasamba mu munsi umwe muzamusobanuza. Vuba dufitanye gahunda, nabyo nicyo kintu cya mbere tuzabanza kumusobanuza. Rwose ntimundenganye, nawe ntiyandenganye ko ntabisobanuje. Numvise babivugaho amagambo menshi, simba nkunda kwivanga mu bintu by'umuntu. Niwe wabyisobanurira ko ajya guhimba icyo kintu yari azi impamvu, afite impamvu. Hari n'umukobwa numvise uvuga ngo Rwagihuta ni se, kandi akaba mwene wabona amasamba. Rero ntabwo byoroshye. Ngira ngo wakoze indirimbo nyinshi zitandukanye, ariko by'umwihariko muri izo ndirimbo hajya hazamo zimwe mu ndirimbo wumva ukunda cyane kurusha izindi, wenda bitewe n'impamvu wumvise zarakunogeye amatwi se, cyangwa se ubona arizo zari zirimo ubutumwa bukomeye ugereranyije n'ibyo ashaka kuririmba. Ni nk'izihe buriya izi ndirimbo zijya zikunogera zawe ku giti cyawe wahimbye kurusha izindi? Indirimbo zanjye zikunda zose. Biterwa n'uyumvise. Ushobora kuyirutisha wowe ukambwira iyo ukunda, nkakubwira impamvu. Ariko ubundi numva nzikunda zose. N'icyo washaka na message washaka gutanga. Ntabwo nayo nahimbye nyinshi buriya. Urugero wenda nk'indirimbo inkumburwa ujya kuyihimba byari byatewe n'iki? Wari uri mu wuhe mwuka? Inkumburwa yari umukobwa umwe mu babandi b'imitari wabyinaga, yitwaga Inkumburwa, cyari kivugo cye. Niwe watashye mbere adusize mu Bubiligi. Naramutumaga uratashye ab'i Kigali, umwobokarugamba, umushumba w'ubugabo. Njye mba numva nshaka, mba numva nshaka kumva urimo kukaririmba, ariko kugira ngo twumve uzi ko mwaje amajwi yarashaje. Ntacyo buriya abakirimo akantu umuntu ababyumva. Iyo muza kare rwose muri mwakereye. Igihe ni iki? Igihe ni iki? Ni amasaha y'amavuko. Ariko jado urahize iyo ndirimbo Inkumburwa mu wacu uratashya ab'i Kigali, umugokarugamba, umushumba w'ubugabo, uw'ingabo zitaganira za ntangamugazanya. Jyana ko ngako. Nukuntu numva ijwi riri ahubwo siko numva riri ubu ngubu. Abantu b'abaririmbyi buriya dufite amabanga tubahisha. Nk'uburyo si iryo jwi ryayo, si naryo jwi ryanyu. Ibyo ni irishakisha. Ni agakubyo urimo gukubitamo. Nze ngira ngo tukiri kuri izi ndirimbo zo hambere ndetse n'iby'ubu ngubu, iyo urebye umuziki uburyo mwe mwawukoraga ukareba n'uburyo twebwe ubu ngubu turimo kuwukora, ni ukuvuga ngo iyo wumvishe Nyirinkindi arimo kuririmba ukumva n'indirimbo zawe za kera, uba wumva akiri muri wa mwimerere wa gakondo cyangwa se yamajije gutakaza umwimerere wa gakondo? Gutakaza ntabwo ubanza nabivuga ntyo, kuko bikiri Ikinyarwanda. Yego. Kiri Ikinyarwanda, urumva ko ntacyo hari ibyo batashyize bitagiyemo, ariko ntabwo yabitakaje kuko abakiririmba Ikinyarwanda. Nawe rero ugereranije ibyacu iby'ubu, hari itandukaniro no mu kubikora biratandukanye. Kuko twebwe uko twigishijwe kuririmba n'abatwigishije, twakundaga ibyo bintu, mwabihaga umwanya n'umutima. Niwo mwanya ahubwo wari uriho, ibindi biza nyuma, mwanya muke cyane. Ariko ibyo ngibyo ni umuco w'iwacu, indirimbo z'iwacu dukunda gakondo, ntabwo kabigereranya n'iby'ubu. Ahubwo bitumye nanjye nibaza, ese mu bahanzi bubu bamwe twita bubu bacu bagezweho, bajya ugera wumva cyangwa se ukumva ko hari abagifite ubwo buryohe bw'umuziki, hari abagezweho ubu ngubu barabugikurikira? Abagezweho ari uburyo baririmba, ibyo bita injyana, bise ngo ni injyana, kenshi ugasanga atari ikinyarwanda, usibye ko wumva ururimi avuga ari ikinyarwanda, ariko ukumva injyana ni nk'ikigande, ikinyekongo yashyizemo ikinyarwanda, abanyamerika bakavuga ikinyarwanda kabisa, ariko ubu watega amatwi ukazabyumva byinshi, ukanabyumva bitinze ko ari ikinyarwanda, ariko baririmba ikinyarwanda. Ubwo rero ni uburyo bwabo bimwe bavuga ngo abubu nta ngoma itagira abubu, niko basanze biboroheye, bitabavuna, niko nabyita, ntibagomba kuvunika bashakisha, emwe ntibafite n'ababibaha. Natwe muvuga ntabwo buriya umuntu ukubwira ngo nzi ikintu akasubiramo kuvuga ngo ndakizi, ni bake, ni bake babivuga. Nkanjye sinshobora kuba muzi kuririmba, sinshobora kubivuga kuko aho naririmbye nashakaga kurenzaho, naririmbye kuri nivo yanjye aho ngeza, ariko siho nashakaga, numva ngashaka kurenzaho. Na n'ubu kandi ibyifuzo bihoraho, ariko ufite ibyawe ugomba kurira ngo tujye nk'ubu indirimbo kuririmba natojwe na Sentore, kuririmba nari mbizi kuva ndi umwana iwacu mbibona, twahuye mbizi, ariko afite ukuntu yanyowe nk'umuntu w'umuhanga, ariko sinashoboye kuririmba nkawe, sinabishoboye, kandi twarabangiye kinini. Nagize inzira yanjye ikomoka kuri kubye, ariko bifata inzira yanjye. Ese igihangano cya Sentore buriya ukunda cyane ni ikihe? Sentore ntabwo ntiwahitamo, biragoye, ntiwahitamo kuko icyo aririmbye cyose n'uwo wamuha icyawe yagihindura iki? Ntabwo yoroshye, nta kintu yaririmba ngo uvuge ngo wumvise bitaryoshye, bishoboka. Oya, twagize abantu b'abahanga nk'ubwo buryo. Hari undi mubyeyi batajya bamenya witwa Floride Uwera, uriya muntu yamenye yararirimbye, ukuririmbira ukumva n'ibyo uririmba wowe wabireka ukicecekera, ugafana kabisa. Ariko abantu barimo baragenda bakura byo cyane, wa mugani wa mubyeyi nawe rwose Jado tuzajye kumusura nawe, muzashake ko musura. Nigeze kubimusaba arabinyemerera, ahubwo nuko haciyemo iminsi akarwaramo, ko nawe asigaye arwara izabukuru. Mubona akanya rwose abemereye muzamusure. Hari indirimbo waririmbye yitwa Ni Ikaramu Wangabiye, ni nayo ya nyuma mu ndirimbo za nyuma iheruka. Iyo byari bitewe n'iki? Nuko naririmbaga uwangabiye nyine, naririmbaga uwangabiye Ikaramu Wangabiye, nko kukivuga nashimiraga uwangabiye. We ninde? Nyakubahwa. Urumva yo iyi mu ndirimbo twagize umugisha yo kuba ari iya vuba no mu magambo yumvikanamo, ariko itabuzamo kugenda uzimizamo. Oya, ntabwo mu ndirimbo ze si yo yonyine, harimo na Karame nanone, ariko mu ndirimbo ze nta mizimizo yayo niyo wamo ngo y'abahanzi ngo yajimije amagambo batumva. Ushatse kuyumva ugatega amatwi ukayisubiramo, urisobanurira, nta kintu kijimije kirimo, kuko ibintu birimo ni ibyo yakoze, ntabwo nahimbye, ntaba mbeshye, reka ni ibintu yakoze, ntacyo namuhimbiye ngo bimwe byo gukabya by'abaririmbyi, reka. Jado turirimbire yo kunyikiriza yayo wumve. Umusaza agiye kumugora. Wenda mugora, ariko buriya kugora umuntu usanzwe aririmba iyo buriya rega nuko ari imyaka n'umwuka ugenda uba mukeya ku nyikirizo yayo karamwangamiye. Ndanacyana hari izo ntashobora kwibagirwa, ariko akupfa no kuririmba gusa. Hari izo bya bindi mwambajije kare hanza ntabisubije nk'uko mwabishakaga. Hari izo nubaha cyane. Aho rero ubundi aho ngaho hari izo nubaha rwose. Iyiza ku isonga wari nk'ihe? Ni nk'iyo. Urumva ko iyo ngiyo ntiwayibagirwa uko byagenda kose. Ifite igihango gikomeye cyane. Ariko iyo urebye mu by'ukuri nyakubahwa Perezida wa Repubulika ashimwa n'abantu bose, ni intwari y'Abanyarwanda, ariko noneho by'umwihariko b'Abanyarwanda bumvise akababaro ko kuba mu buhunzi, babaye mu buzima bw'ubuhunzi, bakumva ibikomere bahuye nabyo. Aka kanya nibo bakubwira amarangamutima mu buryo bwumvikana, cyane cyane y'uburyo bamushimamo. Wowe ubundi umufata uti wamushima gute, wamuvuga ute muri kano kanya? Namuvuga se atari kumusingiza gusa ko ari intwari yacu, ariko noneho ntakiri n'intwari yacu gusa. Intwari y'isi, n'intwari ya Afurika. Afurika baramuririmba hose, ntawe utamwumvise, ntawe utamwifuza. Yari ari perezida wacu, nimutamufata neza Afurika izamwijyanira perezida wa Afurika. Ubuse twasigara he koko? Cyiza no kubona muri Afurika twaba tukirimo. Ariko byo niko bimeze. Ari ukuntu uvuga ngo iyi ntwari yanjye ndayivuga gutya na gutya, no iyo mutekereza gutya na gutya, ugasanga ugaragarije abantu nk'amarangamutima yawe. Mu by'ukuri ibyo nashaka kumva, kuko kugeza ku rwego murimbira indirimbo bikavaho ikajyaho n'indi, urumva ko hari uburyo bwihariye. Nta uburyo bwihariye nakubwira, nuko nk'umuntu ashobora kubaza ati wumva wifuza iki ku isi, wumva ukunda iki? Jewe niwe mbona imbere y'ibyo naba nifuza byose, ariho afite amahoro, natwe turayagira, nanjye ndayagira. Ibyo mwifuriza ni byinshi cyane. Hari ibibazo rero ngewe iyo nahuye n'umuntu mukuru byo byanze bikunze, ibibazo byose mba mfite by'amatsiko cyangwa se byo mbona naragiye mvugana n'abantu mu barashidikanya, sinshobora kuhava ntamubajije keretse nawe yatabizi neza. Hari abantu bajya bavuga Rugamba Sipiriyani bakavuga amasimbi n'amakombe, bavuga ati ariko ziriya ndirimbo nta jwi rya Rugamba ribamo. Biriya bintu nibyo koko? Bavuga ngo byari amasimbi, bari abantu nibo baririmbaga, ngo we yarandikaga, ariko we ngo nta jwi rye ririmo hariya, ntigeze aririmba. Ibyo biraza kuba nka ya ndirimbo mwambajije ibya Sipiriyani, nabyo ndabyumva. N'umuhanga cyane mu basizi, n'umuntu w'umusizi, ukurikije n'izo ndirimbo ahimba, bikwereka ko ari umuntu yari umuntu w'umunyabwenge w'umusizi cyane. Ariko kuba kuririmba birashoboka ko ataririmbaga, yarabigishaga bakaziririmba. Nanjye sindumva ijwi rye ritera cyangwa ryikiriza, ariko niwe wazihimbaga zose. Kuko urumva n'utuntu tugenda twumva tukumva abantu benshi bararivuga. Nibyo yahimbiye abantu benshi, hari n'abo tuzi bandi yahaye indirimbo, ariko ngo ntashobora gutanga indirimbo atayiririmbye. Ntabwo ajya muri korali ngo aririmbe, ariko kuyitanga aba yayibahaye. Noneho rero we yari n'umusirimu n'amanota yazi, numva yabandikiraga. Ariko kuba ataririmbagamo birashoboka. Ngira ngo ibya vuba rero byo turimo kwibuka aha ngaha vuba hatari kera, hari igitaramo mwari murimo mutegura, kubera ngira ngo ibihe bya Covid twari turimo kiza kumera nk'igisubitswe, kiracyahari cyangwa se cyahise birangira? Ndibwira ko bitarangiye, kubera ko nzi kuvugana n'abagiteguraga, bambwira ko ngo babategetse kwandika, baranditse barindiriye igisubizo, ariko ko mbona ibintu byabaye nk'ibisubira mu buryo bafunguye buke buke, n'ibindi bizaba, igitaramo cyo kizaba ari ngombwa. Ntabwo ibi nisarisha Ntabwo bizahoraho. Ubu ku buryo tuzabona mzee tukamubona kuri stage rwose iminota 30, 40, 40, 50, isaha uzamubona. Uzamubona. Amatsiko ni menshi. Byabukeye bwaho nibyo ntamenya. Bukeye bwaho barabiririmbye ntabwo uzi bizakurikiraho. Byabukeye nibyo ntamenya neza uko bizaba bimeze. Ariko ubundi ibindi bizaba. Hanyuma hari umwana w'umukobwa muri ino minsi uri kuvuga donc wagize izina bamwita Uwase Muyango. Hari abantu benshi bajya banatekereza ko ushobora kuba mu muryango wanyu. Ujya umumenya? Wabaye Miss? Miss Muyango. Uwase niko yitwa. Umudamu wa Kimenyi. Mukakimenyi. Oya, sinzi ko ariyo dufitanye ntabyo nzi ariko naramwumvise. Miss Muyango ahubwo ndashaka no kuzajya kubasura rero ko wasanga ari mwene wacu. Mutarakurikirana ibintu byose agamije ngo Mukakimenyi byose barakurikiranye. Kuko ibisekuruza by'abantu akenshi ubusanga bibahuza mu mazina, ushobora no gusanga abana ngenda yarerekeza ko ushobora gusanga ari nka mushiki wawe cyangwa umwana wanyu cyangwa ariko izina Muyango ntabwo wapfa kuryita gusa. Si abantu benshi, si ukwirata ariko si abantu benshi baryitwa. Izina rikomoka ahantu ariko ni mu gisekuru cy'iwacu ko ni iwabo wa mama. Okay. Ubundi iyo umuntu bamwitaga Muyango byabaga bifite ubusobanuro bumeze gute? Nasobanuje nararyihoreye, nararyiswe gusa, nararyiswe ndaceceka, ntabwo nigeze nsobanuza ngo bivuga iki. Ariko baza bimwe mu bikuranga utajya ukunda kugira amatsiko cyane. Amatsiko burya bijyana no kuvuga. Iyo watangiye kugira amatsiko menshi ugira n'amagambo menshi. Kuko urumva wa mugani ni cyangwa se akaba yumva byinshi bimwe akabitsinda akabyumva ari byo wumva bitari ngombwa. Noneho rero ngira ngo Jado uko byagenda kose niba atubwiye ko arimo gutegura icyo gitaramo kirimo gutegurwa, twizere ko abanyarwanda bagiye kongera kuryoherwa no kongera kumva ugiye kuzazima. Kuzazimira? Oya, ntabwo, kubera ko hari abana bato babirimo neza b'abahanga. Ndimo kubivuga nyine nyinda kandeba urujisho, ni nko gushaka kumbwira ariko urawuzimya niwe wawuzanye ubundi. Ibyo uvuga nibyo, abantu bose bafite impungenge kwibwira ngo bizashira, ariko natwe nta wari uzi ko tuzabikora igihe cyacu. Twe rero twabikoze kubera ko twakoreye hafi y'ababyeyi babibayemo. Mu byo mvuga ngo byinshi ushobora kubwira umuntu kumbwira ngo umuntu uzi kuririmba nk'iby'abandi bose uko mbyumva, kuko aho nashakaga sinahageze nifuza. Ariko ibyo twakoze ntabwo ari bibi. Abana bawe batoya abenshi ni na benshi bariho babishaka ubu ngubu babisubiramo. Indirimbo zacu zimwe baraziririmba, yenda ndabona bitazazima, usibye ko bimwe twavuga mu ngoma y'ubu agenda ashyiraho akubu nyine ahise igenda ituganisha cyane ko wa mugani ntekereza ko uramutse ushatse kuguma muri bya bindi bya kera kandi abo dufite babyumva ari abubu nta byagorana. Ubu rero noneho habaye ikibazo kitari ibanga, abantu bose bitwa abahanzi b'abaririmbyi cyane cyane, ntabwo bose ariko ari abahanzi, nta nubwo ariko ari abaririmbyi. Ni isoko, hari isoko ryo kugurisha indirimbo. Umuntu wese aritsamura ati nimushyire muri studio, yakorora ati shyira muri studio, kandi byasohoka bikaza bifite injyana mukavuza induru mwese. Ya mbe ukuntu umuntu yakoroye we yakoreye twumva bifite injyana, rwose. Ashyiraho muzike ye akiganirira nta kibazo. Iyo uteze amatwi ubutumwa bumwe na bumwe bujya wumva butangwa n'abahanzi turi kuvuga ngo ni abubu mu njyana zigezweho z'iki gihe, nta mpungenge wumva ugira ku bijyanye n'umusaruro bwagira kuri sosiyete cyangwa se ku Banyarwanda bakibyiruka n'abandi bantu bugenewe? Impungenge kuzigira, ushobora kuzigira ariko ushobora no kutazigira. Ese uragira impungenge ibyahimba niba bijyanye n'imyaka afite, aho bibwira bo sabo igihugu se ejo bundi sabo ngaho, ahubwo uvuga uti bishobora kuzahinduka bigasa n'ibya Tanzania, bigasa n'ibya Congo, bigasa n'iby'i Buganda, kubera ko niko kuntu batangira bitoza kuzabihindura bikagaruka mu Kinyarwanda gusa, ntabwo byo ntibyoroshye. Kandi bumva bagomba kureba ibijyana n'isoko, ibigurishwa. Ntabwo bahimbira kubikunda, ararimbira ko abikunda, oya ni isoko barwanira, baranguye mbese no kujya kurangura. Uba aka kanya rero uwakugira nk'umwe ufite mu nshingano ibijyanye n'umuco, n'icyo ubona noneho wakongeramo ingufu cyane kugira ngo ibi bintu bitazagera igihe noneho bikaturangirana, kugira ngo hari icyo nahindura mu byo bakora. Utese ukabahikiza ababikora, niba tubye hari n'ibyo utashimye ubihinduye se wamuha ibihe? Umuhaye ibyo utekereza akubwira ko ibyo bintu birashaje ibyo mu myaka yawe, niko kubwira nibyo ariko nibyo mu myaka yawe gusa tuzaguma. Akakubwira ko hari iterambere, iterambere rero ni iryo ryo kwiganirira, agashyiramo muziki ye mu biganiro bye, nuko bikaba Umunyarwanda ahimbye ikintu cyiza. Akora message ziratangwa muri ibyo biganiro byabo, muri izo ndirimbo zabo barazitanga message, barazitanga. Nigeze kwibwira bya bindi umuntu yigeze kumva wa mbere nyakwigendera Leopold, we numvanye biriya nabyumva, hari ibyo bibakubana byinshi bimwe ntubyumve, ariko hari ibyo wumva kumva icyo bashaka, ibyo bavuga, ugasanga ari message batanga. Ngewe rero ntabwo twatandukana ntakubajije mu bahanzi ubu ngubu dufite barimo kuririmba gakondo, mu bana barimo kubyiruka, ubu uvuga uti nibura uriya mwana yarimo kuririmba mbona ko ejo hazaza gakondo yacu itagiye kuzima cyangwa ikimire burundu. Abana abarimo kubyiruka ubu ngubu ko bose mbaruta namenya mpera ku wubu, sinzi abantu baza baribo, sinzi abantu mu bakiri urubyiruko, ubu se mpere kuri Masamba. Uraze n'umwana Masamba sibyo se nakubaza, ndamuruta ariko ibyo ari byo byose uramuruta. Hari aba Kalisa Karasira, hari ba Nyiringabo, hari Nyirinkindi ntabwo numva indirimbo ariko ntabwo Nyirinkindi rero wayumva, niyigire hino gato. Nyirinkindi vayo hano, twakomeje kukuvuga vayo hano. Muzehe ati ntabwo yari yumva indirimbo yawe, vayo hano gatoya, ngwino dukoreze mu vayo abanza kumva ndashobora vayo ngwino twemeze ukuntu injyana gakondo itazacika. Banza bitwemeze ariko banza nasuhuze n'abantu. Ndabasuhuje bakwikirije, ntabwo nabona icyo mvuga, ndatekereka nampa umwanya. Nawe uguhaye da umva gashaka no kumva, karashaka kubanza kumenya Nyinkindi ninde, ngo ntabwo numva indirimbo ye ariko ndashaka kuba atazizi na nyinshi azifite zirenze imwe, ahubwo ndi mu uzarema amaboko tugakorana indirimbo n'ubinyemerera, ndabisabye. Abisabye si nk'aba se baje byararangiye, nawe urabisaba nta jwi rikirimo. Ariko nanjye hariyo naririmba ivuga mbe Banyarwanda inka ni y'urukundo si y'urwango, kuko nshuti ntibaho, yatugabiye inka tuva muri nyakatsi, Yesu waguhaye amata yakwima iki kindi. Shatse nagereza mutore cyane, mutore cyane Abanyarwanda, Kagame Paul u Rwanda yarubatse neza. Umuhanzi namwumvise, namwumvise afite indi ari indirimbo yamenyekanyeho cyane, Mugabiye urukundo, njye mba nzizi zose. Nari mvuye guhiga mfite umuheto, nari nyuye umuhigo niziwe, ariko mfite icyaka cyandembeje, nshaka akagezi hafi ndakabura, Ninjiye mu rugo ntanga mwaramutse, yo gusaba igishirira ngo ntekere itabi, umukobwa w'umutima yandamije amatanga ruka ibuntu. Tuzajya nyama Nkaho gusa ibyo mwabazaga mwamwizaniye, mwabazaga urukundo mwari w'umutima nyemerera ngo mwabazaga ngo ibintu bizacika mumugendana. Ntabwo twakwemera ko Reka, ntibikunda. urubuto mwabibye Ntabwo byakunda kabisa. Irumba. Nyirinyi, urabyumva gute kwicarana na Muzehe Muyango ukaririmba imbere ye? Yenda mu kiganiro cya mbere, uretse ko nubwo wanzanye nanjye utabimbwiye neza, urabizi ko nakubwiye mu bahanzi nkunda, ugisubireyo kuri ya televiziyo wakoragaho, nusanga wa mbere navuze atari Muyango, ubwo ndaba nsinze. Ubwo urumva ni umugisha. Ahubwo iyo utanampamagara nari kuba Ntabwo byari gukunda, nanjye urabizi ko mbanguka, buri uko byari kugenda kose ntabwo nari kukureka cyane. Ndagushimiye kandi ndanezerewe cyane, nta byiza byasumba ibi. Ndumva aribwo bwa mbere nezerewe, bitewe buriya nari nteze amatwi ndi kumva ikiganiro. Ndanezerewe cyane birenze uko mbitekereza. Ndirimba, hari abarakara ngo baririmba indirimbo zabo, ariko ntabwo njyewe numva nta kintu bivuze. Ku buryo niyo umuntu yayisubiramo we ntacyo biba bigutwaye akayisohora? Nta kintu bivuze. Ikibi gusa ni kuyisubiramo, akayisubiramo nabi, cyangwa akayihimbiramo ibindi bintu ngo akunde arushe ibyo nakoze. Ibyo nibyo ubundi usanga atari byo, ariko ayisubiyemo, akayisubiramo uko ashaka, uko azi kuririmba, ntacyo byamutwara. Nyine indirimbo ye ya mbere ukunda kuruta izindi ni iyihe? Uzivuga karamwanga. Aho rero zamuka mu ijwi ryawe nawe. Ntabwo yabinyemereye. Kandi yavuze ko ntawe. Kubera ko njye ijwi rya Sara ubu ngubu nimwe niyambaza nyine, ushatse wayiririmba. Nyemerera mbunyishe nyambi itatse iraba, nibyo nyamibwa yanyuze jambo, nkundira ungeze ijabiro, cyangwa unkomere yombi kubangabiye, utikarame nanone azahora kwirahira ngayo. Igitaramo ntabwo gisohoka. Gutera kimwe twumva. Gutera igitero. Ashobora gutera. Mvuga rugwabiza babisha umushumba w'umugabo, ndirahira umukinzi ukingiye u Rwanda, muransabiye duhanze ngo imudukomereze, maze karame nanone ibindamutso ya twese. Urumva ko n'ukuntu yagabye inka mu gihugu. Ntabwo ndavuga komeza, ariko wewe uvuga ko iki gitaramo twakinikije ntabwo gihemuza. Twibukiranye twese bavuka Rwanda, umugoboka rugamba ntawe watagabiye, subiza agatima impembero munyarwanda, umfashe tumuhe impundu impimbara abafozi. Urukumbuye gutarama? Mombasa aho mwagiye muza mukandirimbira kumbaza, uri kuzana nk'aba baririmba ibyanyu mubaza mukabisukura. Ejo duhorana ibibazo. Bose muhora mubaza ibintu. Nagiye ariko nzagaruka. Kandi mubaza ibintu muzi, nicyo kimwe mubaza nk'abarimu, mubaza ibintu muzi. Niko Jado, ubutaha tuzaza nzagaruka muzanire na mama Ruwete, na Ruwete nzamuzana nanjye. Ruwete uriya ni akomeye, ntabwo yapfa kuza mu hano. Oya, yaza rwose, yaza buriya. By'umwihariko njyewe ubundi abantu n'abanzi baba bazi ngo ndi umuhungu we cyane. Uzazana na Cyusa hano. Byuza nawe tuzaza. Humura, hari igihe tuzaza hano muri uru rugo tuje gutarama gusa. Reka COVID bayikureho gusa. Ubundi tubikore. Ubundi turafungura amarembo. Nyinyi n'icyumva wakisabira muzehe Muyango akanya. Icyo numva nasaba Muyango, kandi atwemeye ko igira umusaba ari bucyemere. Icyo numva namusaba ni ugukorana nawe indirimbo. Nicyo numva namusaba. Muzehe mushyirije. Nibura kuko naba nkoranye indirimbo n'umuntu nkunda nanjye. Cyane. Numva ko hari zimwe mu nzozi n'ahazaza najya nawe nkavuga ngo nakoranye indirimbo n'umuntu. Muzehe, uzi indirimbo bita ngo mwarakoze, mwarakoze, mwarakoze Inkotanyi kubwo gukunda igihugu mwabohoye Abanyarwanda? Bwira uwo muhungu agukoreyemo wumve. Ni wowe. Ntabwo wari ubizi ko ari we yamaye nyine nyamuneka. Abasore b'umutima, abakobwa b'umutima. Bamuzehe b'umutima bakadogo b'umutima izo ntwari z'inkotanyi zabohoye Abanyarwanda. Ega aribyo genda ryamenya abantu abana bo bose benshi baririmba kandi na neza, kubera rero ko indirimbo zose ntabwo batinya kuziririmba. Ushobora kuririmba ukibwira ngo niye kandi atari yatanze icyifuzo. Icyifuzo se ko ubona covid nigenda ubwo ni hari n'ijwi rizagaruka n'iniga yo kanya. Kanza baze nkore kiriya gitaramo nubona kigenze neza ukumva umwuka waje uzaze kurera mu gitondo ko naramutse. Nyirinyi muzari tataguha muri makeya uremerewe aremerewe. It's a matter of time. Ni ukuri rwose. Mzee turimo tugana ku musozo rero Jado, sibyo? Ngira ngo ari impanuro rero watugenda twe nk'urubyiruko muri rusange. N'aba ba Nyirinkindi bakiri gusigasira wa muco cyangwa se bakikugerageza kuririmba indirimbo zirimo message zisa nk'izimwe mwatangaga bose ukabagenera ubutumwa tugasoza. Ubutumwa buragoye kandi buroroshye. Ubutumwa nabagenera ubu ntabwo ari mukuru cyane, hari abaruta tuvuge niba tucyana banza aribo nabwira, naho we ku rugero rwe arahari, barahari bariho begera ibyacu. Nk'uyu ntabwo nari muzi ariko urumva ahageze inama gusa namugira inama ki ngo ntuzabireke, yabireka sate yaratangiye ageze ahageze bishoboka. Cyakora ahubwo namushimira kuba yarafashe umwanya ari muto ntajye mu bindi bintu birahari byinshi birangaza bato, agahitamo kuba ati yewe yemwe umuco wacu, akaba afite indirimbo imwe ebyiri eshatu yicara agahimba agashakisha, biravuna. Iyo bazibona ziri hanze ntabwo bamenye ukuntu umuntu aba yavunitse ayihimba, wandika usiba wandika usiba wandika usiba. Cyakora babo banza abo bucyo baturusha ntabwo bahimba nkatwe. Mugendana akubitamo ijwi yaryumva amanota akaza, ntabwo akora nkatwe. Naho twebwe utekereza ijwi natwe twamenye ubwenge. Kera yaratekerezaga akaba ugeze mu gitondo byajwi by'ejo nari mfite nimugoroba yagiye gushaka amagambo gushaka ryajwi karibu. Kubera rero umutwe uririmba burya kugira ngo hari igenda igaruka akavuga ariko byagaruka bigaruka nk'uko ibya mbere byari bimeze, byaba bisa ni hafi ugapfa gufata ibyo. Ariko ubu aha system natwe dukoresha iyo wumvise ijwi ukumva bijyamo kanda muri record kanda gusoma mu gitondo kumva wakanda icyo ni ikira baza gushakisha ko nta jambo riba ririho bari gishinwa ariko bakita abantu kujya kubishwa cyawe aza kubyumva. Jado turasoje. Nyine turimo dusoza ku musozo rero, ubu niwe ugiye kudusoreza na Runyenyeri. Icyampa imbyeyi yujuje nkayigabira inkotanyi, kikampa abana b'ibisage bagakura bitwa inkotanyi, nanjye nzaba intwari ndishami ry'inkotanyi. Ndageze aho ngaho harabaye. Uje mzee yaryohewe, mzee ari kumutarekera. Reka dusoze ikiganiro, arakomeza kuririmbira inyuma ya mikoro n'inyuma ya kamera. Mutaramire. Jado, nshimira abantu rero. By'umwihariko ndashimira cyane umusaza waduha umwanya kugira ngo tuganire iby'agaciro, ni byinshi tuba tumenye. Ikindi kandi tuba twongeye kugirirwa ubuntu bwo kugira ngo abantu benshi badukurikira bongere bakubone nanone bumve ko ugihumeka umeze neza. Turagushimiye cyane, reka dushimire n'abadukurikiye by'umwihariko abakunda ibiganiro dukora banadukurikira mu buryo buhoraho. Nyine tumushimira duherekeje nawe kugira ngo arebe umusaza. Mwese ndabashimiye cyane. Jado, tubwire abantu bose babakurikiye Muvunyi TV cyangwa se abakurikiye Iris TV, utari wari wakora subscribe abanza ayikore kugira ngo bino biganiro byacu ajye abasha kubibona umunsi ku wundi. Byanamuryoheye abisharingi henshi cyane hatandukanye. Umusanzu wabo nawo turawukeneye kugira natwe tubashe gutera imbere. Murakoze cyane. Tubashimira cyane na muzehe rero kuri akanya yaduhaye nyine nkindi wakoze cyane. Tunashimira Emerie cameraman bo wadufashije kubyumuharira kugira ngo aya majwi n'amashusho bibashe gutambuka bigaragara neza.